General Muhoozi Kenny Rugaba mu mvugo zo kwishongora gukomeye cyane havuga ko Uganda ifite igisirikare cyayo UPDF ngo kidashobora guhangarwa n'abandi bari bo bose ngo cyatsinda abandi basirikare bose b'Abanyafrika ariko aho ngaho RDF y'u Rwanda zikaba ingabo bafasha ku ruhande ibyo ntaho biturutse na hamwe nta n'ubimutumye nta n'uwamugishije impaka izari zose kuri ibyo ngibyo nta wabimubajije arongera ati ni gihe gito gusa byamfata nkaba nigaruriye Nairobi umurwa mukuru wa Kenya abandi batari ko afande bose rwose ibyo ngibyo urabishakaho iki kuki umuntu nkawe ku rwego rwawe ibyo kwisengeza no kugereranya ngufu rati bigango n'ibyiki bimaze iki ubu ngubu urigarurira Nairobi umurwa mukuru w'ikindi gihugu bigenze ute harahinduka se muri Uganda urashaka iki Muhoozi General abandi bataho kuvuga ku ngingo z'ubuhahirane n'amahoro hagati y'ibihugu ibyo bindi urabishakaho iki wabiretse guverinoma y'igihugu cye cya Uganda nabo bati rwose turisegura cyane kandi twitandukanije n'amagambo ya General Muhoozi bamuvana ku buyobozi bw'ingabo zirwanira ku butaka ariko nanone bamuzamura mu ntera ahinduka General Full wuzuye se President Museveni na wati banyakenya turisegura rwose mutubabarire abisabira imbabazi Ibyo ni ibintu bikigarukwaho na benshi ariko kandi nyamara ibyo ngibyo ntabwo bibura kwibutsa andi magambo y'ubwishongozi bundi buheruka muri Uganda aho umenya Uganda Idi Amin Dada nawe yasomborokeje bikomeye cyane Julius Nyerere wa Tanzania mu magambo menshi ndetse no kurata ibigango ko nguko bidatandukanye cyane nuko ngo ku General Muhoozi nawe bigarukaho ubu ngubu rimwe Field Marshal Idi Amin abanya Uganda byagaragaye ko iyo benshi muri bo basinzi insinzi bose bahinduka ba Field Marshal Amin Dada rero mu kwishongora kwinshi n'amagambo menshi yagiye kuri radio imwe mu mujyi wa Kampala ati kanyerere disi uburyo ari akagabo gato rwose uriya koko kabona kanyegereranyaho ati cyakora nanone nyerere arashimisha cyane rwose yaza kuba umugore nari kuzamwirongorera ibyo nyerere yarabimenye arabisha ariko aricecekera asaba n'abandi ku ruhande rwe kutagira icyo babisubizaho na kimwe nyamara tegereza neza igihe kiragera Idi Amin arashyokerwa cyane akomeza no kugenda yigarurira uduce dutandukanye tw'ubutaka bwa Tanzania kugeza ubwo nyerere yabirambiwe sasa kwa sasa ubishi uishe sasa hiyo ndio hali tufanye nini tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa tunayo kazi moja ni kumpiga aho ngaho atubu rero nta nirindi garuriro na rimwe rigisigaye Idi Amin tujye kumurwanya nyabyo kandi tumutsinde tumuretse uko nguko yakomeza agashyokerwa ubu ngubu ni Tanzania arimo kugabaho ibitero ejo bizaba ari ibindi bihugu mu karere Kenya ndetse n'ahandi ni nuko intambara yiswe Vita vya Kagera yarwanywe hagati ya Tanzania na Uganda ibanzirizwa n'amagambo menshi mu bushotoranya uko nguko no kwishongora kwa Idi Amin Abanyatanzania nyamara barahagurutse barayirwana kugeza bigaruriye ahubwo Kampala na Idi Amin baramushushubikana uko nguko imara n'igihe kitari kirekire amezi arindwi gusa ibyumweru bitatu n'iminsi ine Amin Dada ubutegetsi bwe Abanyatanzania yasuzuguye atyo bari bo baburangiriza aho ngaho ku itariki eshatu z'ukwa gatandatu mu gihumbi magana cyenda na mirongo irindwi n'icyenda ingabo za Tanzania zari zimaze kwigarurira Kampala nta bufilde masho ntabwo byari amagambo gusa Idi Amin bamukubitiye ahareba inzega abandi bibaza niba ari we barashoberwa Yego nanone ibingibi n'ibindi bihe ntabwo ari kimwe no mu gihumbi magana cyenda na mirongo irindwi n'icyenda ariko kandi General Muhoozi nabyo arabizi ko ari uko byagiye bibaho mu mateka ashobora kuba rero yavuga aziga cyane cyane ko nta n'ikimusunikira kugira ibyo avuga muri ubwo buryo kuko yewe n'inshuro nyinshi abasirikare bakuru b'Abanyayuganda bishongoye mu karere ni kenshi bitabahiriye namba niyo mpamvu uyu munsi nge ngiye kukugezaho indi nkuru itaragarutsweho cyane ariko kandi yabiciye bigacika mu gihe cyayo yonde musirikare mukuru w'umunyayuganda ahagana mu myaka y'igihumbi magana cyenda na za mirongo itandatu nawe yakanyujijeho bikomeye mu karere k'ibiyaga bigari we yari yarenze n'ibyo kuba general kimwe na Amin Dada yari Marshal Field Marshal John Okello nyamara byose yari yabanje kugenda byitwaramo neza cyane ariko nawe mu kwishongora kwinshi n'amagambo nkayo iherezo rye ryaje kuba ribi cyane Reka mbanze nkugezeho ubu butumwa bw'umugabo uduha amafaranga ngo tumutumikire kandi serivisi ze wazikendera igihe icyo ari cyo cyose kuko zinameze neza cyane ubundi noneho ngaruke nkugezaho iyi nkuru neza ya Field Marshal w'umunyayuganda wakanyujijeho cyane nawe mu myaka ishize wumve neza ibye Wow utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya hari amakuru dafite iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwe n'ibyo bibazo ubu tuvugana kanda www.ifix.rawa bikemuka ako kanya ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited We are Apple Devices Experts
Field Marshal John Okello n'umunya Uganda wayoboye impindura mbatwara n'imigumo kwikomeye mu myaka y'igihumbi 1960 yagarutsweho bidasanzwe. Rimwe rero ku itariki 12 mu kwa mbere ku igihumbi 1964 harahagani saa 9 mu ijoro ku nkombe z'inyanja y'Abahindi ku ruhande rw'ibirwa bya Zanzibar. Icyo gihe byategekwaga n'abarabu b'Abanyaumani, aho abarwanyi bagera muri 200 birabura b'Abanyafurika bitwaje amahiri, amacumu n'imyambi bakandagiye ku butaka bw'ibi birwa bya Zanzibar. Nabarwanyi bahise bagaba igitero gikomeye cyane kandi gitunguranye ku bubiko bw'intwaro bukuru kuri station y'abapolisi ya Ziwani. Barwanije kandi banesha abari baharinze babarabubye hose cyane. Intwaro zarahungaho zose barazisahura, ubundi batangiza urugamba rweruye n'abakoloni babarabu b'Abanyaumani bari barahinduye Abanyazanzibari ingaruzwa muheto. Nibirwa byayoborwaga icyo gihe na Sultan Jamshed bin Abdullah, bikaba binazwi neza ko Zanzibar yari umurwa mukuru wigeze kubuhurizwamo abacakara bose babaga bapakirwa amato bajyanwa ku masoko hirya no hino mwese. Nyamara mu masasu yakomeje kuraswa umusubirizo hose muri ibi birwa, babarwanye bahise baba benshi kuko n'abandi basore b'Abanyazanzibar bandi bumvise rukubise barahurura bagenda babasanga. Imirwano yarakomeje, ubundi babarwanye bigarurira n'izindi nyubako nyinshi za leta, ibiro bya telefoni, akabuga gato k'indege kahabarizwaga ndetse na radio ya leta. Nibo babigenzuraga mu gihe cy'amasaha 6 gusa y'imirwano umurwa mukuru bari bamaze kuwigarurira. Bagiye kuri radio ya Zanzibar noneho baha ubutumwa Sultan w'Umunyaumani Jamshid bin Abdullah n'umuryango we kimwe na bene wabo bandi bose b'Abarabu bari bakibarizwa ku butaka bwa Zanzibar. No ubutumwa bwagiraga buti: Sultan uwumve neza aho wabubarizwa hose, wibwirize wicukurira imva na bene wanyu mwese mwiyahure, kuko ngiye ubwanjye ubabwira ibi ngibi neza kubafata nkabarambikaho ibiganza byanjye. Ni njye ubiyicira ubwanjye kandi nabi cyane. Ikiza rero nuko mwakwicukurira mukishyingura ubwanjye hakiri kare ntarabacakira, kandi nta nubwo bitinda kugerwaho n'abafata rwose vuba ahangaha. Icyababera kiza rero mubyihutemo hakiri kare ntaraza. Uwababwiraga ibyo ngibyo ni inde? N'umunya Uganda John Gideon Okello niwe wari uyoboye none haba barwanyi bose bari bigumuye batyo muri Zanzibar. Aho muri ubwo butumwa buteye ubwoba kuko ni naho yasoje yivuga byo kwivuga mu buryo bw'intambara, ati: "Nge ndi John Gideon Okello, Field Marshal wa Zanzibar na Pemba." Muri turuturu abatuye isi hirya no hino ku migabane yose babyukiye kuri iyi nkuru y'agatangaza, bati: "Hadutse umurwanyi noneho w'amarere kandi uhambaye mu karere k'ibiyaga bigari, ariko ninde uwo munyayuganda umaze guhirika ubutegetsi bw'Abarabu muri Zanzibar bwari bwarananiranye?" Bati: "Karabaye noneho, reka dukurikirane neza ibyo uyu mugabo w'umunyayuganda turebe, kandi se yageze aha muri Zanzibar akaba ari we noneho habuhoye mu maboko y'abakoloni ate, kandi ari umunyayuganda nyine?" Sultan Jamshed na guverinoma ye yose kimwe n'imiryango yabo ntabwo batekereje batuye munya Uganda kuko yariye karungu, kandi ateye ubwoba twigendere hakiri kare tumuhunge naho ubundi yatumara dufashe. Bahambiriye ibyabo Zanzibar bayihunga kibuno mpamaguru. Field Marshal Okello w'umunya Uganda abayigarurira atyo Zanzibar. Mwese yose ibitangazamakuru byose byahigaga uyu Field Marshal John Gideon Okello w'imyaka 27 gusa, ariko wari umaze kwambura Zanzibar Abarabu atari n'uwaho ahubwo ari umunya Uganda. Inkuru ye yamamaye hose. Imvugo ya mbere yadukanye niyo twagarutse habwira Abarabu ko afata kibarizwa muri Zanzibar amwica bunyamaswa, abasaba kwiyahura hakiri kare ahubwo mbere yuko abifatira. Ariko bukeye yagarutse nanone gushinga amategeko mashya muri Zanzibar, nabwo binyuze kuri ya radio. Field Marshal Okello ati: "Harabu numvise bihakwishyenga mu byabaye, none ubu ngo bakaba bishoye mu bikorwa by'ubusahuzi, ariko ndagira ngo mbabwire neza ko nza kubifatiramo byonyine, bakambwira ko yibye nk'isabune mwe yonyine gusa bikaba ari byo. Uwo ngo azafunga imyaka 8 yose muri gereza nta mikino kandi birimo niko nzabigenza." Mu karere mu bihugu byose haba mu Rwanda, mu Burundi, Uganda n'ahandi hose batangiye kwibaza kuri uyu mugabo w'umunyayuganda w'igihangange uko nguko wari wadutse gutyo mu buryo buhutiyeho amaze guhambiriza Abarabu muri Zanzibar. Naho muri Kenya ibinyamakuru byaho bitangira kuvuga ko ari umunyakenya ahubwo nta wari uzi uwo ari we neza. Okello bose baramutinye. Idi Amin nawe yaramwumvaga akababwa ati: "Uyu munyayuganda noneho ko atari umuntu ra." Atariko ibyo tugiye kubikurikirana neza tumumenye neza. Naho ibyo azakora muri aka karere rero ubwo atangiye kujya kubohoza n'ibindi bihugu nka Che Guevara no kumucungira hafi, natwa hari dushobora kuba tutazamukira. Field Marshal Okello basanze kuko ari umunyayuganda wavukiye mu gice cy'amajyaruguru y'iki gihugu cya Uganda muri district ya Lango, yakuze ari umushumba w'ihenezi wabo bakeshaga amaramuko n'imibereho bari bakennye. Yari akiri muto ariko aza kujya yirirwa aganira n'abasirikare ba Uganda bigeze kubarizwamo ntambara ya kabiri yese, bituma akunda n'igisirikare cyane, birangira asabye no kukijyamo baramwangira kuko yari akiri muto.
ariko ababyeyi be bombi nabo barapfuye. Yarakiri muto ava mu rugo aratorongera agifite imyaka 15 gusa. Yazungurutse hose mu karere k'ibiyaga bigari ashakisha imibereho n'amaramuko. Anyura mu miji itandukanye muri Uganda ubwaho arahava ajya muri Kenya ndetse no muri Tanzania hose ntaho atabaye, hanyuma aza kujya kwiga ibyo bwubatsi aba umufundi. Mu kwezi kwa 10/1954 Okello mu mujyi wa Nairobi yatawe muri yombi, bamukatira imyaka 2 muri gereza amaze guhamwa n'ibyaha byo gusambanya umugore ku ngufu. Bamufunganye icyo gihe n'abarwanyi b'abamaumau baho bari baratawe muri yombi n'abongereza. Yahavuye mu 1959 aratoroka yambukana n'ubwato buto abageze ku kirwa cya Pemba, aho yabashije kubona akazi nabwo ubuzima burakomeza. Atangira yewe no kumererwa neza ajya mu bya politiki, abo mu rwanashya gukomeye muri Zanzibar Nationalist Party yabanjirije ASP Afro Shirazi Party ya Sheikh Abed Karume nibo barwaniraga icyo gihe ubwigenge bwa Zanzibar. Okello yamenye bya propaganda hakiri kare akajya cyane imbwirwa ruhame mpimbano ahimbira abarabu bategekaga ibyo birwa bya Zanzibar. Ibinyoma byinshi yakwirakwije hose mu baturage abashishikariza aba banyazanzibar birabura gukomeza kwigomura cyane no kurwanya abarabu kugeza babatsinze. Yatangiye kubijyanisha n'ibyo muri Kenya ndetse n'intambara z'abamaumau nabo aho ngaho barwanyaga abakoloni babongereza, ariko hari n'abandi barwanye muri Tanzania nabo bajya kwitiranwa nabo abamajimaji. Abo bose inkuru zabo yarazizi neza arizo yitwazaga rero akazishyira imbere akabwira abanyazanzi bati namwe rero muhaguruke tubigenze nk'abo bose natwe duhangane n'aba barabahanga tubirukana, ariko muri Zanzibar ntabwo bigoye. Yabishishikayemo cyane uyu munya Uganda Okello ku buryo nta witaye no kuba atari kavukira aho ngaho. Baramukunze cyane Okello bamukira n'umunyamabanga mukuru ushinzwe urubyiruko n'icengeza amatwara mu ishyaka ASP mu kirwa cya Pemba. Aho ngaho n'umwanya mwiza noneho yakoresheje mu kugumura abandi ndetse no kugambirira ko kuguhirika ubutegetsi bw'abarabu binyuze mu ntambara. Kugeza ubwo ariko nanone ntabwo Okello yari mu bari bazwi cyane ko bayoboye abandi muri iyi nkubiri n'urugamba by'ubwigenge. Abari bazwi cyane ni Abed Karume na Abdul Rahman Mohamed Babu washinze umapati. Nyamara ni Okello wakoze imipango yose yayobora n'urugamba kugeza ahiritse ubutegetsi bw'ubukoloni bw'abarabu b'abanyaumani muri Zanzibar. Ni intambara icyo gihe yarangiye hishwa abarabu benshi koko, kandi aba barwanjye ba Okello barabashinyaguriye bitavugwa. Bumvikanye cyakora ko batica abana n'abagore gusa batwite. Byose byarangiye Karume abaye perezida naho Babu aba minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ubwigenge bugerwaho hashingwa n'ubutegetsi bushya koko bw'abanyafurika binyuze mu rugamba rwa Okello. Igihugu bahise bacyita Republic of Zanzibar and Pemba birakunda koko. Buhoro buhoro perezida Karume yabonye neza ko Okello ari igiharamagara, kandi koko mugenzura nabyo bigoranye cyane ngo yarateye nk'umusazi. Agenda mwigiza hirya amuvana mu bya politiki ya Zanzibar buhoro buhoro, ariko nanone amurekera ipeti ry'igihe ariko ko rya Field Marshal wa Zanzibar na Pemba nk'uko yabyiyise ubwe nyine biremezwa bihinduka byo. Ayobora n'igisirikare gishya cy'igihugu bigeze mu cyo yashinze akacyita Freedom Military Force FMF. Field Marshal umunya Uganda Okello yarivugiye rimwe ati twebwe mu nsinzi ikomeye ni twebwe tugenzura igihugu ubu ngubu, kandi n'impindura amatwara tugiye no kugeza ahandi hose muri Afrika. Ati ngiye benshi nta nubwo bari banzi, ariko ndabibwira ndi umwe mu bahoze ari abayobozi bakuru b'abarwanyi b'abamaumau muri Kenya. Niba muzi uko barwana rero ndi mu bari babayoboye. Njye abazungu nzi no kubarwanya kimwe n'aba barabu, n'undi wari we wese watwisukira. Njye ku munsi umwe kandi uriya nakora imbunda 500 nkazirangiza nkazishyiraho zikarasa zikaba zarwanishwa rwose ako kanya. Kimwe n'uko nakwicara mu gihe gito gusa nkakora urusasu rutura rwari imbura ahantu hangana na kilometero kari 8 naho za grenade zingizi. Ibyo ngibyo ni umukino w'abana, nakora nibura zigera mu 100 mu isaha imwe yonyine gusa. Mu buryo bwa gisirikare rero nuko bigomba kugenda nyere ku muntu nkanje Field Marshal. Ibyo byose ariko yarabeshyaga cyane Field Marshal Okello, ndetse ajya kure nanone mu itangazamakuru ati iki gihugu Zanzibar ninjye wagishinze kandi narashinga n'ibindi nkacyo. Njyewe nta tegeko cyangwa guverinoma iyo ari yo yose bishobora kuba hejuru yanjye. Nashinga amategeko nkashinga guverinoma nkashinga n'ibihugu mu gihe gito. Kendi Field Marshal Okello yayoboye urugamba koko rwasoje ubukoloni, ariko ahinduka ikibazo gikomeye cyane ku butegetsi bwa Abed Karume. Imivugire y'icyongereza cy'ikigande muri Zanzibar akagira nanone imyizerere y'ubukristo akabiri zashyiramo n'imigenzo gakondo muri Zanzibar y'abayisilamu ku ijanisha rinini cyane. Imvugo z'amakabya nkuru n'ibinyoma nk'iby'abana bitagira ishingiro namba. Yari Field Marshal wabyenda gusetsa, ariko wateza n'ibyago byinshi nanone.
ntabwo byatinze muri Zanzibar abandi batangiye gutegura imigambi yo kuhamwirukana. Icyo birinze ni ukumwica kuko bemeraga rwose ko n'umusazi hari ubwo akomeza kugenda asara gutyo akavuga ariko agasitara ku ijambo. Bemeraga neza ko yabafashije bikomeye mu kwirukana barabu no kwigenga kuko n'urugamba yaruyoboye neza kandi atera n'ubwoba bwose bwa ngombwa barabu barahunga. Ariko nanone ngo yari uwo kwekeza bwangu uko byagenda kose. Rimwe rero Field Marshal Okello wakundaga no gufata indege akaguruka yerekeza muri Tanzania abigenza uko nguko nkuko yakabimenyereye. Inyuma kandi mwibanga rikomeye Perezida Karume yasiga yategura uko bamwirukana bakamwikiza. Ariko nanone ku buryo bikorwa bari bamushyigikiye nabo batabarika batarabutswe ngo habe habaho kwigumura kundi ko bamushyigikiye kuko nabo bari benshi barabayoboke be bikomeye muri Zanzibar bamufata nk'intwari yavuye mu ijuru ahubwo. Ku itariki 11 mu kwezi kwa gatatu k'1964 indege yarimo yururuka ku kibuga muri Zanzibar izanye Field Marshal Okello. Mbere yuko ikora hasi ku kibuga ati ni ngiye Field Marshal je mwitegure neza mubwire n'abasirikare banjye n'abanyamakuru bantegereze ndaje mbavugishe. Nuko nguko yarabimenyereye kwakiranwa ibyubahiro hageze hose ariko kuri iyo nshuro yakubiswe n'inkuba kuko yasohotse mu ndege abo yari yahamagaje uko bisanzwe nta n'umwe hari. Ahubwo hari Perezida Abed Karume n'abandi bategetsi bake kimwe n'ababarindiraga umutekano bonyine aho ngaho bari bamutegereje ngo bamuce burundu muri Zanzibar. Acyururuka ku kibuga cy'indege Perezida Karume ati Okello unyumve neza ntitujye n'impaka ubyirinde kuko byakuviramo ibyago bikomeye cyane simbi kwifuriza. Kuva ubu ngubu ntabwo ugikenewe muri ibi birwa ntuzigera na rimwe wongera no kuhakandagiza ikirenge cyawe subira mu ndege nonaha. Kugwa kubuhangange bw'igihe gito cyane bwo mu Uganda Field Marshal John Gideon Okello byatangiriye aho ngaho Karume agitanga iryo tegeko gusa. Indege koko yakoze U-turn imusubiza muri Tanzania. Agezeyo ntabwo yabihishe yakoresheje inama n'abanyamakuru ati rwose ndabibabwira mu bimenye neza banyirukanye muri Zanzibar abandi nabo batubusugiye gukurikiza iki Field Marshal. Ati nanjye ntabwo mbizi ubu ngubu nta n'amafaranga na make mfite ariko nanone ndumva ngiye kwisubirira iwacu muri Uganda. Nta kindi cyamugushije Field Marshal Okello uretse kuvuga amagambo menshi kugeza n'ubwo yageze akavuga ko Zanzibar ibirwa biteye nka kondo yibumba bumbiye n'intoki ze kandi ko ari hejuru ya byose kurenzaho nanone amagambo menshi cyane yo kwishongora mu bintu birimo n'ibitashoboka. Nta butunzi na mba yari afite bwihariye koko nta n'amafaranga yari afite n'ibyo mu mezi abiri gusa yakurikiyeho yari uwo kuburara no gusabiriza. Muri Tanzania huyo mu Field Marshal w'umunya Uganda naho ntabwo leta yakomeje kwemera ko haguma birumvikana umuntu se nawe waruzi kubaka imbunda no kuyobora impindura mbatwaragahiri ku butegetsi nk'uko yabyivugiraga ubwe ntawe ari kwemera kumugumana aho ngaho mu gihugu n'abandi baturage. Muri Tanzania baramuherekeje bamwereka umupaka bati dore ngaho genda urenge tukureba ugenda amahoro. Muri Kenya niho yerekeje ariko naho yarirukanwe kuko atashoboraga gukomeza kuhaguma. Zanzibar iyo yongera gutekereza gusubirayo ho n'urusasa kukanya rurijyana cyane bari guhita bamunyuza mu mubiri. Iwabo wa muntu hahora ari iwabo niho honyine rero muri Uganda yagombaga gusubira nta kundi. Niyo yewe atekereza kuza mu Rwanda icyo gihe cyangwa se no mu Burundi bari kumwirukana bamushushubikana cyane. Aha nyuma yashushu bikantwa atyo bati tuvira hangaha ugiye ushaka hose hataraha ku butaka bwacu ni muri Kenya ku murwa mukuru Nairobi. Umunya Ethiopia umwe wari umucuruzi ariko kandi wari n'umufana w'ukomeye kuko yakundaga cyane gusoma inkuru z'amateka yarakurikiranye n'inkuru ye yo kurwanya abakoloni muri Zanzibar. Ibyo yarabimukundiye cyane niwe wagiza kandi gatima agira atya ati Okello igira hino nkubwire ntabwo nkwanga uri n'umugabo w'intwari cyane. Aramuremera amuha imodoka ariho mu bwoko bwa sedan y'Abafaransa yari agaciro k'amadolari y'Abanyamerika 2,220. Okello nta modoka ye bwite yagiraga nta niyo yari azi gutwara. Yakodesheje umushoferi w'umunyakenya ngo amutwara amugeze ku mupaka wa Uganda. Bageze mu nzira esanse ishira muri ya modoka. Marshal Okello ku muhanda yebwiye umugenzi amubwira neza uwo ari we amusaba amadolari 18 y'Abanyamerika koko nawe arayamuha agura esanse barakomeza naho we yari afite amasente 21 gusa mu mufuko we. Muri Uganda ubutegetsi bwa Obote bwamusambiye hejuru bakurikirana neza ibyo byose intambwe ku yindi nabo babanje kubyishisha ariko birangira bembeye kumwakira nta handi bari kumushyira n'umwenegihugu wabo. Baramukurikiranye cyane kuko bakekaga n'ubundi ko ashobora kugumura abaturage akabashora no mu mirwano yewe akaba yabagumbura ngo bahirike n'ubutegetsi. Ibyo yari azi kubikora nta butegetsi muri iyo myaka batashoboraga kumwishisha mu karere. Muri Uganda yabayeho
hashyirwaho intasi zihoraho zo kumucungira hafi igihe cyose buri ntambwe aho atarabukiye hose ntiyigeze ahumeka bibaho ku butegetsi bwa Obote yabaye aho ngaho mu buzima buraho nyine bugereranije ari umuturage hafi aho ngaho usanzwe ariko nyine bigeze kuba filte masho muri sansi baba bizi neza ubundi hakurikiraho indi myaka ubuzima bwose yabubarijwe hagati ya gereza gusohoka bongera kumusubizamo buri kanya hose bamushinjaga n'ubundi gukomeza ibikorwa byo kugumura abaturage haba aho ngaho muri Uganda wabo muri Kenya no muri Tanzania igihe cyose byarukongo uko kugeza n'ubwo ahubwo byaje gutungurana cyane ubwo President Hastings Banda ubwe nawe yavuze ko Okello hari amakuru y'ubutasi yizewe neza yemezaga ko yagiraga uruhare mu bikorwa byo kugumbura abanyamalawi ngo bamuherike ku butegetsi ubutegetsi bwari muri Uganda bwari ubwa Obote ubwo yasubiraga yuko ngufu nta nahandi afite ho kwerekeza na hamwe ngo bazabe bakwemera kumwakira yaje kugaragara seka cyane ruhondeho iruhande rw'onde mu Uganda nawe Felt Masho igiye Bene Dada akimara kugera ku butegetsi none ahamubwira ko igihe cyose ku butegetsi bwa Obote muri Uganda ngo akiva muri Zanzibar n'ahandi hose yabarijwe ngo yabayeho nabi cyane acunaguzwa na Obote ati ntasi za Obote zari zaransengereje bikomeye nibura ubu ngubu nibwo mbasha guhumeka Mujumbe 1971 rimwe Masho Okello yaragiye gusura bene wabo mu cyaro cya Mugo avuye Kampala ku murwa mukuru inyuma ye haturutse isinda ry'abasore b'ibigango bamupfuka ibintu mu maso baramujyana uhereye ubwo ngubwo ntawongeye kumucira gera bibaho ibyo naho ngaho byarangiriye Felt Masho Okello uko nguko yangerejwe n'irako benshi bagiye bicwa bakaburirwa n'irengero Burundi ku butegetsi bwa Felt Masho Idi Amin Dada cyakora nanone kandi dusoze ibyaba byarabaye byose kuri uyu munya Uganda Felt Masho Okello igikomeye yakoze benshi batashoboraga no kwigezaho nuko yayoboye ko ku rugamba rwagejeje ku bwigenge bwa Zanzibar nyamara muri ibyo byose umurage we warasibwe burundu iyo hagarukwa no kubaharaniye ubwo bwigenge bakirukana abakoloni muri Afrika cyangwa naho ngaho muri Zanzibar ubwaho aho ni Abeje Karume bagarukaho kimwe na bababu we yashyizwe ku ruhande mu buryo butumvikana butanakwiriye ahubwo kuri benshi nubwo nawe atabuze nyine kugira amakosa akora no kwishongora kudasanzwe mu magambo nk'uko ubu ngubu aho muri Uganda undi General Muhoozi kene rugaba nawe abiharaye cyane iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira nari bikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple. Byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Barizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 26 63 iFix Technology Limited we are Apple Devices Experts